nakuze hari abantu benshi nzi ariko sinigeze mbabona sinzanababona nari nzi Nyarubuye mpumva ariko ntahazi ngiye kuhamenya pamenya imodoka ikandagira imirambo nakuze hari abantu benshi nzi ariko sinigeze mbabona sinzanababona nari nzi Nyarubuye mpumva ariko ntahazi ngiye kuhamenya pamenya imodoka ikandagira imirambo ndagira ngo mbanze nshimire umuryango wa GRG kuba waratekereje ku kwibuka imiryango yazimye yibutsa ko kuzima kwabo atari yo maherezo yabo naje hano kugira ngo dusangire ibyo nabonye hano ariko naho bihuriye no kuzima kw'imiryango impamvu nshimira GRG nuko iyivuze kuzima kw'imiryango ubuvuze genocide kuzima kw'imiryango hari umwanditsi mu icyo gitabo murakizi cy'umuntu wanditse ngo mu cyongereza byise live none to tell the story ntihazagire no kubara inkuru abateguye genocide bashakaga ko ntawe uzabara inkuru iyo nkubira ataza hano na Karuranga na Kanimba ngo batubwire ibyagiye bibera hano ntawe ari kuzabara inkuru ariko iyo nkuru irakomeye kuyivuga nyuma y'ibyumweru nka bitatu n'igice habaye ubwicanyi hano inyarubuye naje hano nzanye n'abanyamakuru b'abanyamahanga mu banyamakuru b'abasivile cyangwa mu banyamakuru bakoraga icyo gihe muri RPF ushobora kuba ni mu ba mbere cyangwa uwa mbere wahageze nahuye n'abasirikare ku Rusumo bambwira iby'ubwicanyi bwabereye inyarubuke icyo gihe nta muntu wari wakavuze inyarubuke cyahabereye kuvuga ngo byabereye Nyarubuye gahunda twari dufite yo kuva ku Rusumo tugafata inzira yazaza byabaye ngombwa ko nyisubika mbasaba ko tubanza tukaza Nyarubuye kuza Nyarubuye kwa abanyamakuru ntabwo yari gahunda yabo ahanini yari gahunda yanjye hari ibintu rero byabaye Nyarubuye ndaza kubabwira impamvu ariko byo nibuka hari impamvu ikomeye yatumye nzi Nyarubuye twaraje tugeze hari Nyakarambi tubaza abasirikare inzira y'Inyarubuye sinari mpazi aho ariho ariko n'ahantu nari nzi kuva ndi umwana Inyarubuye na Nyarutunga n'ubu nzi Nyarubuye nigeze kwaza nk'ubiri ntiharya Inyarutunga ni he arambwira ati ni hafi harya ku kiliziya ati ni hirya aho ntise ni hehe no kwa Rubagumya ati naho twaraje tunyura iyi nzira yo hepfo itunguka ngira ngo nayo inzira iri main ubu muri iyi minsi inyurwamo uretse inzira yo kunyura Nyabitare kuko tuza hano twanyuze iyi nzira yaha hanyuma dusubira ku muhanda tunyuze
inyabitare nabyo kunze ku mpamvu ndi wabwire turaza tugeze hepfaria nabwiye ko hari ibintu nibutse hano ngira ngo mbabwire cyane cyane abatuye watangiye kuvuga genocide mwumva uburemere bwabyo mu kwezi kwa kane nkuko bisanzwe kiba ari igihe cy'imvura nyinshi gwa ariko kubera ko abantu bari barahavuye hari abishwe n'abandi bahunze hari ibigunda inzira irimo ikigunda kinini cyane ibyatsi bigera kuko tugeze inyakarambi baduha umuntu utuyobora ariko akaba ari umuntu wacitse abicanyi n'umuntu wigaga mu iseminari nigeze kwibuka izina rye niba ari Francois niba ari Gaspar ibyo byose yigaga mu iseminari ari umusore yavuye hano mu ijoro baraye bari butere bari gukora ubwicanyi hano nk'itariki 16 cyangwa itariki 14 z'ukwezi kwa kane aratuzana aratuyobora inzira ari mbi cyane uyu munsi umuntu abonye inzira umuntu afata iminota mike akavinya karamba akagera hano atekereza ko ari cyo gihe hari mameze kuva inyakarambi kugera aha byadutwaye amasaha 2 n'igice niba tara amasaha 3 tugeze hafi icyatubwiye ko tugiye kugera ku kiliziya n'uwo musore aratugata ariko twari hafi twaranamubazaga ese ntabwo twayobye kuko twari dutangiye kubona ibyatsi mu modoka twari turimo twari dufite imodoka ebyiri dukurikiranye niba tutayobye aravuga atari ku inzira niyi nubwo hamezemo ibyatsi inzira niyi ngiye tuhageze dutangira kubona twumva ibintu bisatagurika munsi y'imodoka umushoferi atangira kwibaza ko wenda hari icyuma cy'imodoka kivunitse ariko akabona imodoka ntacyo ibaye arakomeza birakomeza noneho bitangira ayo majwi atangira kwiyongera aravuga atari ibi bintu ni ikimodoka yanjye yapfuye turagenda turebye arasohoka asohotse nanjye ndasohoka areba munsi kuko nanjye narabyumvaga dusanga ni amagufwa twakandagiraga y'abantu turakomeza biba ngombwa ko mbwira umushoferi arambwira none dusanga twamaze kugenda urugendo rurerure tugenda amagufa y'abantu nacyo cyatumye tudasubirayo tunyuze iyi nzira twaturutsemo noneho tuza kubona ahantu hatari amagufa kuko ahantu hose n'amagaze hari imbere y'urusengero hose hari amagufa gusa ariko noneho hakiri imirambo igifite uruhu ukabona n'uburebure bw'abantu abantu barebare benshi ariko cyari ikintu kimwe cya mbere cyankanze icya kabiri ubwo mbice hejuru twinjira muri presbyteri ahangaho inzu abapadiri babamo urumva hari habaye vandalization nta bintu bihari nta ntebe zarimo ahantu hitwa ngo aricaye hari ibuye ku rukuta iryo buye hari akantu kagaragara ko ari akantu kari agahinja ariko kadafite umutwe
iryo buye riri hafi rukuta rifite ibintu byanyanyegiye ko urwo iryo buye ubwabyo rifite ibintu bibengeranaho ku rukuta hari ibintu bya bisa n'ibya byavuye kuri iryo buye igakwiraho naho numuntu tutangira kwibaza ibi niki ndebye nsanga numuntu afasha ku gahinja akubita umutwe ku rukuta ubwo nkubukwira kwibuye no ku rukuta reka nabyo mbi nkomeze kuko uko twabonye amakuru ntabwo ndi bubivuge turamanuka tujya mu babikira ubwo hagati aho hari byinshi turagenda dusanga wabikira wa winjira gutya hari akantu kagakuta bavuga ko ndetse n'abarasaga banyuzaga imbunda bari bayishinze muri gate bakarasa abantu baraho turagenda tubanza gukubitwa n'imirambo yari irunze yarabaye nk'icyondo kubera ko yaraboze yarashize ariko ukibona iby'umunuko icyo gihe nta muntu wari ukirwaga ubuzima bw'abantu bwari bwarabaye nibwo mbonye akantu kicaye gasa nk'aho gafite ubuzima arandembuza kubona umuntu usa n'ufite imyaka 140 ingahe we ariko wakantu gatoya k'agakecuru cyane ndamwegera ariko ijwi ntiryasohokaga n'umwana wahanga uvuka ngaha nyimubona hari abazungu hari abanyamakuru b'abazungu ndetse harimo n'umutanzania batekereza ko baramubona bati umwana agomba kuba ashonje cyane batutangira umwe yari afite agapaki k'amata undi afite umugati ngo reka tumuhe umugati nabwo ariho ntabwo agipfuye ariko mwishaka kumwica ndeba nimwihorere umwana n'uwo hayitwa Valentine Ibagiza ubu aba muri Amerika ahantu hitwa Boston ariko umuntu wari wambwiye ko ibyabaye nyaruwe yarambwiye ati hari n'umuntu twasizeyo ati twanze kumuzana kubera ko ntacyo twamumarira urebye agomba bamubonaga yarapfuye Valentine bari baramutemye intoke enyeze ukuboko kw'iburyo ariko n'agace k'igikumwe izo ntoke zaraboze hejuru zigera haruma uko wabonagaho harumye ntabwo hari hakibuze baramutemye mu mutwe baramutemye no kurushyirwa ukuboko hejuru nk'umugongo akajwi kari kakisohoka naramajije witwa nde nitwabaje Valentine Ibagiza abazi ikinyarwanda ijambo Ibagiza ni ikintu cyiza n'umuntu mwiza Ibagiza ndetse really ngira ngo Ibagiza ubushaka piro ni ikintu cyiza nta kuntu bashaka kumutwara kumuterura ntabwo bashobora kumuterura byo ntibyari byoroshye naragerageje nsanga ari umuntu nk'ibiro 10 wenda niba yari afite byinshi 8 nakuyemo ikote ijaketi nari mfite n'ubu ngubu nahoze nereka nyakubahwa gavana twazanye ndamufata ndahamukura mushyira mu modoka n'umutwaye nabyize ingobyi ariko yari umuntu muto nabasha nawe kumugenda naho ngenda hose kuko nta buremere yari afite kandi icyo gihe yari afite imyaka 16 ubundi mwibaza umuntu
umukobwa ubaho neza afite imyaka 16 ntabwo na ni nabwo naba mfite imbaraga zingenye n'iste ntabwo nagiye namutebene icyo cyari ikintu cya gatatu nagenze mu mirambo nabonye rwa ruhinja mbonye ribagize turaza tugera ku kiliziya tubanza kubona ukuntu bayikubise izu ndumva bari barayimenye izuru bayicina ukuboko icyo gihe uwo musore atubwira ko bari baraciye izuru ni kukwera ko ngo bisa asa n'umututsi kumena ishusho wisha abantu nta gitangaza wisha umuntu uhumeka ntacyo gutwaye kumena ishusho se bya wabikora ntacyo yabamaze ntacyo yabanatwaye ariko byerekanaga mu bitekerezo bye ko kwica byakomezaga twinjira mu kiliziya abazungu bari bakizenguruka bafotora kwinjira mu kiliziya nabyo kurije byari bifite impamvu ndi buvuge mvuga icyatumye nza hano keze mu kiliziya haraka niba niyo riho akimeze narabanje ndazenguruka mu muryango nci inyuma nkubitana n'imbwa sinzi ikintu zari zihugiyeho ziramuka ariko ntabwo twari dutigitinye imbwa cyane kubera ko n'abari ahangaha ntabwo bari bariwe n'imbwa wenda bari bariwe icyari cyabariye twari tukizi ndagaruka ngeze kuri aritari ikintu cya kane cyankanze uretse gutwara imodoka mu mirambo yaba abantu banjye uretse rwa ruhinja uretse ribagiza ikindi cyongeye kundi cyanteye kwibaza mu mavaze yari kuri aritari harimo indabo ngira ngo bari barateguye mu gihe cya pasika cyangwa icyumweru cya mbere yo kwica abo bantu hari abantu bagomba kuba ari abantu babikoze nyuma cyane yo abo bantu barishwe numva ngo hari n'abantu bari abantu hano simbizi cyangwa babatetse ariko ikintu cyo nabonye iki gihe kikana nibuka muri ayo mavaze atatu indabo zari zivanze n'amagufa y'abantu ayo ubona ko ari ayo ku kuguru ayo ku maboko utubavu mbese ukabona ko hari umuntu wafashe umwanya gufata ayo magufa y'abantu akagenda ashyira mu mavaze icyo gihe natangiye kwibaza ibyo bintu ko izo mbwa zongeye kudukanga mbajije nabajije uwo museminariste twari hamwe ni ushobora kunyereka ahantu kwa ni ahantu urahaza ati ndahaza uzi ku muntu witwa Rubagumya aroize ahantu hari atuye ati iwe ni hirya hariya turongera tuhahurira n'imbwa zifite igufa ry'umuntu mu kanwa ziruka zari zaramenyereye kurya abantu n'uvuga ngo benshi bari barariwe hari abariwe n'imbwa hari ababoze barashinguka ndagenda iyo nzu ndayibona ariko ntabwo numvaga ubwenge bwari butangiye kutaba tayari turagaruka uwo museminariste amaze kunyereka kwa uyu muntu witwa Rubagumya ni oncle umuseminariste sinzi ukuntu yanyarutse kuko nta hantu yari azi aramanuka ajya hepfo aha
harahantu yasha harabantu bari bakihari ariko badashaka kuza kureba nabagira hano aramubwira ati aragaruka aramubwira ati hari umupadiri uri hano wasigaye ntabona nise bamuse yasigaye ati nise kucya tabaka muri ataba muri presbiteri atubwo yarahavuye ati bagenzi be babanaga nawe baramutaye abaturage baramu baramwakira babana nawe umpadiri twaga ruwi ntamazezi Ludoviko ntamazezi yari umusaza ntiyanabonaga rwose urebye ntiyabonaga yari yarahumye ndibuka ko yanaje yambaye n'ikanzu yonyine nta n'ikariso nta kintu yari umusaza w'ubuzima bwamuvuyeho ndibuka ko yarambaje ati wa mwana we witwa nde ndambwira nti ntabwo wamenya mfa kumbwira ndamwibwira ariko mbwira umbwira ko kana kanzanye kagende kanzanira imbunda hari imbunda yanjye nabanaga nayo okay bya namazeze reka mbireke tufashe umusaza ntamazeze tumugejeje hariya ku Nyakarambi we ntacyo yaratwaye icyo yarakeneye twamuhaye yaje gushaka imodoka tumujyana ikibungo nyuma agirwa magana kwa musenyeri ngarutse ku cyatumye nza hano icyatumye urugendo rwa ngomba kujya izaza kuko abanyamakuru bari bakeneye gukavaringa intambara yari ihutaga ngira ngo General Mbaraka we iby'intambara we niwe rubizi kuko yari ubyo uyo column inaha ni wacu mu bisekuru 19 nkubiri yababwiraga ibyo bisekuru Samuel yanange mbibamo nka we na nkumwe cyamunani asigaye bigankomerezaho ariko nkabana ru muri ibyo bisekuru kera byaragiye mu Rwanda ndetse no mu Buganza bwa ruguru mama avukana inyarutunga iyo nzu nabazaga yamuze yaroyizi ni musaza wa mama wa yakurikiraga wakurikiraga mama inzu yabagamo naje kumenya ari igitabo cy'umuhungu we yanditse vuba aha avuga ko iyo nzu yayubakiwe n'abazungu bamushimira kubera ko ariwe gapita wubatse ikiriziya iyi mureba aha iyo ngiyo yo bateguraga amavaze bateguragamo amagufa y'abantu ntangiye gukura nakuze mbaza ibyabaye mu Rwanda ukuntu byagenze ariko ikijyanye no kuvuga ngo imiryango y'abantu bacu twagiye hanaha muri 60 hagati ubwicanyi bukorwa iwacu hariya muri district ya Gasabo baduhungishirije inaha haba n'umwana harabanze nduruhinja ariko ntari uruhinja rutundi umwana ariko mba hano nari naje iwacu tuza kuhava tujya dusubira mu Rwanda kera abanyarwanda abanyagisaka bazaga Kigali bakavuga ngo bagiye i Rwanda abanyarwanda bazi igisaka bakavuga ngo bazi igisaka bavuze ko ntibakamenye ko nawe ari mu Rwanda ariko yari imvugo idatandukanya abantu nuko ni nko kumuntu avuga ngo ngiye kumayaga ngiye mu bwana mukari ngiye mu kinyaga ni nyuma y'ishyamba kuzi naha nakuze hari abantu benshi nzi ariko sinigeze mbabona sinzanababona nari nzi Nyarubuye mumva ariko ntahazi ngiye kuhamenya mpamenya imodoka ikandagira imirambo